Ni itangazo ryihutirwa rireba abanyarwanda mwese mutuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo mwese nk'abanyarwanda rirabareba. Itangazo ni irya NIDA, ikigo gishinzwe indangamuntu hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nimba ushaka indangamuntu koranabuhanga, egera hino wumve uburyo ki indangamuntu koranabuhanga ikora. Egera hino umenye aho indangamuntu koranabuhanga iri gutangirwa. Nimba ari ukeneye indangamuntu koranabuhanga, biragusaba kumva rino tangazo ukaryumva neza. Ikigo gishinzwe indangamuntu NIDA yatangaje ko buri munyarwanda wese agomba kwifotoza indangamuntu koranabuhanga aho yaba ari hose, yaba ari mu bihugu by'abaturanyi Amerika, Pakistani, Kongo, Tanzania, Zimbabwe, aho ava akagera agomba kuza akifotoza indangamuntu koranabuhanga. Ese indangamuntu koranabuhanga iri gufotorerwa he? Ndabasobanurira aho iri gufotorerwa. Banyarwanda, banyarwandakazi, nimba ukeneye indangamuntu koranabuhanga, nyaboneka ihutire kwifotoza indangamuntu koranabuhanga, kuko indangamuntu koranabuhanga bari kuzifotora muri site zigiye zitandukanye. Hari site nasuye nyinshi bari kugenda bafotora indangamuntu koranabuhanga, nko mu mujyi hano ku isoko rya Nyarugenge bari kuhafotora indangamuntu koranabuhanga, Gahanga bari kuhafotora indangamuntu koranabuhanga, Kimironko bari kuhafotora indangamuntu koranabuhanga, n'ahandi hagiye hatandukanye. Egira hino rero wumva itangazo rya NIDA, ikigo gishinzwe indangamuntu. Buri munyarwanda wese akwiriye indangamuntu koranabuhanga aho waba uri hose, waba uri mu bihugu by'abaturanyi ukeneye indangamuntu koranabuhanga, kubera ko indangamuntu koranabuhanga izahabwa buri munyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Abenshi mwibaza ngo iyi ndangamuntu ikora ite? Ese ubundi iyi ndangamuntu itandukaniye n'iyisanzwe? Nibyo ngiye kubasobanurira kugira ngo muzajye no kuyifata muzi indangamuntu koranabuhanga. Ubundi indangamuntu ni indangamuntu yakozwe mu buryo bwa systemu. Ni indangamuntu uzajya utwara muri telefoni yawe, ntabwo ari indangamuntu uzajya ugendana, ariko n'ubushake bwawe iyi ndangamuntu ushaka wanayigendana iri likidi cyangwa ukayigendana kuri telefoni. Ni ukuvuga ngo ni systemu. Buri munyarwanda wese indangamuntu iramubereye kandi ni iy'agaciro. Indangamuntu koranabuhanga ikora neza. Bamwe bibaza ngo iyi ndangamuntu koranabuhanga izaba irimo mituweli nk'uko indangamuntu isanzwe yabaga irimo mituweli, wayijyanaga kwivuza bakakuvura nta bindi bintu bagusabye, nta karita bagusabye. Yego nibyo, iyi ndangamuntu koranabuhanga nayo izaba irimo mituweli, izaba ikora nk'isanzwe. Iyi ndangamuntu koranabuhanga ikora neza cyane, nyuma y'uko abantu benshi bakunze kugaragaza ko indangamuntu bazita ndetse bakanazibura burundu. Nibwo rero ikigo gishinzwe indangamuntu NIDA cyakoze systemu nk'iyi ngiyi indangamuntu koranabuhanga, ku buryo uzajya ugendana muri telefoni. Iyi ndangamuntu ntabwo itakara. Ni mu gihe izi ndangamuntu zawe zisanzweho umuntu yagiraga indangamuntu 3, agati ya mbere, agati ya kabiri bakamuha ya gatatu ari nayo ya nyuma, yahita akajya kwifotoza bundi bushyashya bakamuhereza indi ndangamuntu nshya. Ariko ubu ngubu ntago ariko bimeze. Indangamuntu koranabuhanga ntago ishobora gutakara, koko iba iri muri systemu. Nakubwiye ko iyo uyishaka uyigendana ari likidi cyangwa ukayigendana muri telefoni. Nyine indangamuntu koranabuhanga ni systemu. Ushaka gucana bakoze umukwabo bari kwaka indangamuntu, ufite telefoni yawe ukabyerekana ukavuga ati ngiyi indangamuntu yanjye iri muri telefoni yawe. Bityo rero bino bizakurinda guta indangamuntu yawe, guhora ujya kudekarara ngo nkeneye indangamuntu, ngo nataye indangamuntu. Rero indangamuntu koranabuhanga wagenda ukayifata, barimo barazifotoza ahantu hagiye hatandukanye, barimo barafotora indangamuntu koranabuhanga. Nyaruka nawe wifatire indangamuntu koranabuhanga, nawe utunge ibyiza bitatse u Rwanda.